Nongeye kubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi babaho neza TV. Uyu ni wa mwanya ubuzima, ni wa mwanya twahariye ubuzima, ni wa mwanya twahariye kongurana inama, ni wa mwanya twahariye guhana ibitekerezo kugira ngo buri muntu wese abashe kubaho neza, kugira ngo buri muntu wese yisange mu buzima bwiza, dore ko ababiri bishumwe ni ukuvuga ngo abantu barenze umwe iyo bashyize hamwe nk'uko murambe babwira bagera icyo bageraho, bagera kuri byinshi. Rero nta mutwe umwe wo mu Kinyarwanda baravuga ngo umutwe umwe wifasha gusara ntiwigira inama. Rero nta mutwe umwe, niyo mpamvu ubwonko bw'umuntu, niyo mpamvu abantu tuba tugomba kunganirana, kubera ko buri muntu wese mu bwonko bw'umuntu haba harimo ibyo yibitseho. Niyo mpamvu rero tugenda twungurana ibitekerezo, niyo mpamvu tugenda dusangizanya ubumenyi kugira ngo turusheho kugira isi nziza, kugira ngo turusheho gutera imbere, kugira ngo turusheho kuba beza, kugira ngo turusheho kuba heza. Niyo mpamvu rero tuba tugomba gusangizanya ubumenyi, nicyo baho neza ibereyeho. Niba hari icyo twavuze, niba hari icyo nawe ubugomba kongeraho mu kiganiro tuba twaguteguriye, niba nawe hari igitekerezo watanga, niba hari inyunganizi watanga, watwandikira kuri imeri umutinyarwanda@gmail.com cyangwa ukaduhamagara kuri 07/1916/23/27. Ushobora no kohereza ubutumwa bugufi, ushobora no kohereza ubutumwa bwawe kuri WhatsApp. Aho hose tuba duhari kugira ngo tugufashe. Ushobora no gusura ivuriro Baho Neza aho dukorera Kicukiro Nyanza, kuri uwo muhanda umanuka ujya Karembure. Abazi kuri ADEPR Karembure naho ngaho, ukihagera uhita ubona icyapa cy'ivuriro Baho Neza, naho ngaho Baho Neza ikorera. Hanyuma ukaza ukagirwa inama. Niba ushaka kugirwa inama ku bijyanye n'imyororokere, niba ushaka kugirwa inama ku bijyanye n'ihungabana, hari abantu benshi baba bafite ibibazo byo mu mutwe, hari abantu benshi baba barakomeretse, hari abantu benshi baba barakomerekejwe. Rero niba ufite ikibazo cy'ihungabana, nyarukira ku ivuriro Baho Neza, hanyuma tugufashe ubuzima bwongere bugende neza. Nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo, mbahaye ikaze aho muherereye hose mu mpande z'isi, aho muherereye kuri uyu mubumbe wa Rurema, aho muri mwebwe mwese mukomeje kudutiza amatwi yanyu, mukadutega amatwi mwebwe mwese mukomeje kutwereka ko turi kumwe. Hari umukunzi wacu waratwandikiye atubwira ko ari mu majyepfo mu karere ka Huye. Yari yatwandikiye ibaruwa ndende atubwira ko afite ikibazo amaranye imyaka irenga ibiri, aho abyuka mu gitondo agasanga afite ibikomere cyangwa agasanga afite indasago ku nda atazi uko byagenze, cyangwa yajya koga ageze muri dushe yakwimena w'amazi akumva umubiri wose arokera nk'umuntu ufite ibisebe, nk'amazi agiye mu gisebe. Akaba yaratubazaga ngo yakora iki, akaba yaratubazaga ngo ni ubuhe burwayi, akaba yaratubazaga ngo biterwa n'iki. Nagira ngo nkubwire ko rero muri iyi minsi abarozi bahinduye sisiteme yo kuroga, ni ukuvuga ngo niba ubyutse ugasanga ufite indasago, niba ubyutse ugasanga ufite ibikomere, biba bivuze ko baba baraye bagukoresha, babivuze ko baba baraye bagukubitagura, babivuze ko baba bagukase bakagushyiramo uburozi. Ni ukuvuga ngo abarozi bafite sisiteme nyinshi zo kuroga. Niba ubyutse ugasanga ufite ibikomere, niba ubyutse ugasanga ufite indasago, jya umenya ko bamaze kukuroga, jya umenya ko uburozi bamaze kubugushyiramo. Ni ukuvuga ngo hari abarozi b'abacuraguzi ashobora kuza agahagarara inyuma y'inzi wawe agacuragura, cyangwa akohereza iyo myuka mibi mu nzi wawe, hanyuma ya myuka arayikoresha ubundi agakora ibyo yashakaga, agakora ibyo yagushakagaho, akagukorera operasiyo wowe usinziriye, wabyuka ugasanga ibintu byakomeye, wabyuka ugasanga ufite ibisebe,
wabyuka ugasanga bakurasaze gyumenya ko ibingibi bikorwa n'abarozi ntagara uburwayi busanzwe rero nawe niba bijya bikubaho bugacyugasanga ufite indasago bugacyugasanga ufite ibikomere utazuko byagenze nagira ngo nkubwire ko baba kuroze nagira ngo nkubwire ko ari imyuka mibi baba koherereje uyu murozi ashobora kuyikoherereza ari kure yawe uyu murozi ashobora kuyohereza ari nyuma y'inzi wawe ari gucuragura yohereza n'uburozi uyu murozi ashobora gukoresha tekinike nyinshi kugira ngo icyo yifuza kukigereho rero niba barakuroze uko nguko nagira ngo nkubwire ko iyo uburozi bwamaze kugera mu mubiri wawe bugenda bukura uko bugenda bukura rero ni kugenda uhura n'ibibazo bitandukanye kandi ni nako arushaho kugukontrola niba yaramaze kugucinda sago akagushyira mu bwo burozi bwe bivuze ko ushobora gufata umuti hanyuma wafata umuti ugasanga nawe ari kugukontrola bitewe nuko yagucinda sago akajyana amaraso yawe iyo yamaze rero kujyana amaraso yawe cyangwa ayo majini ye yanyweye amaraso yawe ibyo bitega bye byanyoye amaraso yawe iyo bamaze kukunywa amaraso rero baragukontrola bakagukoresha icyo bashaka ni hahandi usanga umuntu yaragomewe yarahezi wabo nta kubyara nta kugira gute nta n'igitekerezo cyo gushaka afite akarinda sazira iwabo ni hahandi usanga umuntu ari aho ngaho nta gitekerezo cy'iterambere ahubwo n'udufaranga abonye akatujyana mu kabari akatunywera ugasanga nta rukweto agira rwo kwambara nta mwenda wo kwambara agira yambaye inshabari ugasanga umuntu yabaye nk'umusazi ku muhanda ugasanga abandi barirwa birukanka abandi barirwa basubiranamo bashwana bapfa ubusa ibyo byose rero ntago biba byizana ni ukuvuga ngo umurozi nk'uyu nguyu iyo yamaze kukuroga nk'uko nguko yamaze gufata amaraso yawe abagufite abashobora kugukoresha icyo ashaka abashobora kukwicira igihe ashakiye uretse ko abarozi nk'aba ngaba baba bifuza kukwica uhagaze baba bifuza kukubona umeze nabi baba bifuza kukubona nta cyiza kikugeraho baba bifuza kukubona nta terambere baba bifuza kukubona nta kintu na kimwe wibereyeho baba bifuza kukubona umeze nabi muri makeya uyu munsi rero nkuzaniye umuti umuti uhagarika ukirukana abarozi umuti uhagarika ibyo bintu niba byaramaze kukugeraho niba byaramaze kukubaho niba hari bijya bikubaho mu gihe wabyutse mu gitondo ugasanga ufite indasago ku mubiri mu gihe wabyutse ugasanga ufite ibikomere ku mubiri hanyuma ukirwa uwo munsi utameze neza ukirwa uwo munsi ubabaye ukirwa uwo munsi nta kintu ubonye buri umucuruzi ukaba wacuruzaga bikagenda ariko umunsi wahuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo bukira nta mukiriya ubonye ni tekinike rero abarozi bakoresha kugira ngo baguho bageze ni tekinike abarozi bakoresha kugira ngo bagusubize inyuma mu byo ukora kugira ngo bagusubize inyuma mu byo wari umaze kugeraho rero tudatinze niba uhura n'ibyo bibazo byose bitewe n'uko bakuroga dore umuti nguyu uzabihagarika kandi ukongera ukamererwa neza ubuzima bukongera bukagenda neza iki giti bakita irarire irarire muri iki giti niho baba barakuzingiye muri iki giti niho baba barakuziritse muri iki giti niho baba barakugerekeye wibuye rero iki giti nicyo abarozi benshi bakunda gukoresha mu gutsirika ubwo burozi bwabo mu gutsirika iyo miti yabo kugira ngo ibyo bavuga bikugereho kugira ngo ibyo batongera bikugereho ni ukuvuga ngo rero iki giti cyitwa irarire ni igiti abantu bakoreshaga kuva kera abakurambere bakoreshaga kuva kera dore ko hari abacyitaga imana y'irarire bakizera ko hari mu imana hari igihe n'abami iki giti bagisengaga hari igihe bagisabaga bakagisaba ibyo bifuza niyo mpamvu uzasanga ahantu hari abasaza cyangwa abakecuru baba bafite iki giti ku rugo rwabo uzasanga bagifite mu mirima yabo kubera ko bizeraga ko
niba iki giti giteye mu murima nta muntu ugomba kubiba bizera ko ibyo uri bugitegeke kiri bubikore ariko iki giti byasabaga ko bagitura amaturo bitewe n'icyo wifuza nibyo twakwita guterekera mu guterekera abantu ba kera bakoreshaga iki giti cyane baragifataga akaba ari cyo bashyiraho ibyo bagiye guterekeza cyangwa akaba ari cyo babagiraho itungo bari buterekeze tuvuge niba bari bubaga ihene bafataga ibibabi by'iki giti cyangwa iki giti bakagitema bakagifata akaba ari cyo botsaho izi nyama cyangwa bakaba ari cyo babagiraho niba babagiyeho ihene ya maraso yo ku ihene akaba ari yo batamba akaba ari yo baterekera iki giti kuko bizeraga ko ari Imana yirarira. Hanyuma rero niba ufite iki kibazo cyo kohererezwa imyuka mibi cyangwa cyo gukurasaga uragenda ugafata ibibabi by'iki giti hanyuma wamara kubisoroma neza ukagenda ukabishyira mu mazi mu isafuriya nini y'amazi ugasukamo amazi menshi ahagije hanyuma bikabira byamara kubira ukagenda ugasuka aya mazi mu ibase ukayoga wamara kuyoga ugafata bya bibabi ukabikuramo hanyuma ukabyanika byamara kuma ukabisya ugakoramo agafu ukajya ufata akayiko kamwe gatoya ukagashyira mu gikombe cy'amazi ashyushye ugakoroga ukanywa buri joro ubwo ni rimwe ku munsi ni nijoro gusa ukarangiza iminsi irindwi ubundi ugafata kandi gafu ukakavanga n'amavuta y'inka ukajya uyisiga nijoro ahagana mu bitugu dore ko akenshi iyo abarozi bagukoresheje bucya uri kubabara ahagana inyuma mu bitugu hariya rero niba ujya uhababara kora uyu muti hanyuma uvange n'amavuta y'inka ujye wisiga niba rero uri umuntu ukunda guhura n'imyaku niba uri umuntu ukunda kugira ibyago abantu bawe bagapfa amatungo yawe agapfa uyu muti nawe wagufasha irarire uritera ku marembo iwawe irarire uritera hafi y'ikiraro niba bajyaga bohereza imyuka mibi bugacya ugasanga amatungo yawe yapfuye niba bajyaga bohereza imyuka mibi bugacya ugasanga umwana wawe yapfuye kandi mwaraye ari muzima irarire rizakurarira nk'uko abakurambere babyise irarire ntabwo imyuka mibi izaza ngo yinjire iwawe ntabwo imyuka mibi izaza ngo yinjire mu kiraro cyawe nubikora uku nguku ibyo byose bizagenda bigufasha uzagenda umera neza ufite ubuzima bwiza hari n'izindi ndwara nyinshi irarire rivura ariko uyu munsi twari twabahitiyemo kubabwira bitewe n'umukunzi wacu wari watwandikiye ari aho ngaho ihuye nawe rero niba uri umukunzi wacu ukaba dukurikirana buri munsi nagira ngo mubwire ko ari cyo gihe cyo gusubizwa igisubizo wacyumvishe murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo warambifuriza kugira ubuzima bwiza aho muri hose mukomeje kudushyigikira mukanda subscribe cyangwa sabone mwibutsa ko subscribe cyangwa sabone ikorwa rimwe mu gihe wamaze kuyikandaho ukaba wayikoze bivuze ko uhora udukurikirana bivuze ko uba wiyabonesheje umuntu uyikanda ni umuntu udukurikiranye bwa mbere umuntu utarayikora niwe ubikora dore ko hari benshi usanga bamamagara bambwira ngo twari twarakoze subscribe none ibiganiro byawe ntitukibibona byagenze gute ugasanga uko nshyizeho ikiganiro kandaho ugasanga uko tuvuze ngo kanda subscribe arayikanda rimwe akajyaho ubundi akavaho ubundi akajyaho ubundi akavaho nibutsa n'abandi bose batazi uko bikorwa ko subscribe ikorwa rimwe kandi gakorwa ari uko email yawe ifunguye niba ushaka kubikora niba ushaka gukontrola ibiri kuri Google byose ufungura email yawe hanyuma igahora ifunguye muri telefone yawe cyangwa muri mudasobwa yawe mu gihe email yawe ifunguye ibi byose birashoboka ubu ushobora kohereza email ubu ushobora gukanda kuri subscribe ubu ushobora gukora byinshi kuri telefone yawe mu gihe email yawe ifunguye
Niba wifuza kwivuza cyangwa kwisuzumisha, hamagara 0791 16 93 27. Dore ko kwisuzumisha ari ingenzi. Hari abantu benshi bahura n'ibibazo bitandukanye. Hari abantu benshi bajya kwa muganga ari uko barembye. Hari abantu benshi bajya kwa muganga batabasha kwijyana bitewe n'uko barembye. Kandi ntago ari byo. Mu gihe ukunda ubuzima bwawe, isuzumishe buri mezi atatu, umenye uko uhagaze, umenye aho ikibazo kiri, umubiri ubukeneye gukorerwa kontrole, ukamenya uko umubiri wawe uhagaze, aho kujya kwa muganga warwaye, aho kujya kwa muganga warembye. Irinde, dore ko kwirinda biruta kwivuza, nk'uko murambibabwira. Murakoze cyane. Imana iduha n'umugisha. Naho ubutaha.